bankoreye makeup nabe bari bashinzwe gukora makeup baravuze ngo banyambitse igikanzu cy'umutuku bafata igisentire bashyiraho petrol yego bagitero do petrol bavuga ati navuga ngo murete gutwike turacana kibi dushyire kuri cya gisentire bise nk'ifiringa gutya yeto kuzimya none ngo akunda teyo petrol wano utuye mu petrol gutya yego ubundi nuzare ni imodoka yego iyo yari afiye muri motel ikajya mu igaraje ikajya mu igaraje bafite mpiyesi nshaje vuye nka Dubai cyangwa vuye muri Japan igaruka ivuga neza koko ihinde gurukira hejuru kuko nyine ibonye kugira ubuzima ayo ndapfuye noneho zanjye zari zarashaje zarapfuye zaranarwaye abaganga bankubita mini mpyo kuko ariko kindi masabye babara yego hari karama tubitse enye nda nibyo uvuze ni hari ibintu nigeze kumva ese waba warigeze kunyura mu muriro biri live hello guys it's your girl Pasibu nkuko mumenyereye muri gas talk together we are unstoppable and unbreakable guys niba ari ubwa mbere ugeze hano please kora subscribe like share and comment kunyarwanda cinema kugira ngo muri gas talk ujye umenya ibiganiro byacu kandi bikugereho mu gihe ubu none aha turi kuvugana guys ndababwiye ndi njyenyine ni kintu uhari namutumye mu rugendo ndi kugira ngo njyewe mbereke noneho agace n'abakore uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa ni amatsiko aragitegera ngo abibwire mwiriwe neza amakuru yanyu ni meza cyane turashaka ngo ubwire abakurikirana nyarwanda sinema ubibwire kuri introduction nitwa Damour Selemani aka Papa Shafi nkaba ndi umuacteur wa filime nyarwanda nkaba ndi umuntu umaze kubaka ibigwi muri sinema nyarwanda amaze gutwara award ebyiri best actor na best supporting actor yego ku rwego rw'igihugu yego nkaba ndi umukinnyi wa filime nkaba munsi nyine aha rero musanze bayita muri green corner na akabari gashyashya ni akabari k'umuvandimwe ni grand frère cyangwa nakawe naka grand frère ndagufasha naka berekeza cyane muri weekend abashyushye hameze bon dufite urebye ntago ngiye kwamamaza ariko ni nko muri rwego rwo kwamamaza kuko nta kibazo kumuvandimwe kandi kari bita green corner rero kuwa gatanu wa buri wa gatanu tuba dufite inkera nyarwanda yego irimbo gakondo gakondo hano mugira night club cyangwa club hano night club hasi ni muri nivo ya kabiri dufite mu night club muri Nyamirambo yose niyo night club igezweho ijyanye n'igihe tukagira icyokezo cyiza cyane inzoga ngira mwazibonye cameraman yatunganya muri kontwari ibintu byose birahari nkababwira abantu banyarwanda bose bari muri Nyamirambo Kicukiro Gikondo umuntu uzashaka kwifata neza ageze hano muri green corner kandi iminsi yose turakora guhera mu gitondo Damour niko wavuze ko witwa witwa Damour Selemani good Damour rero nk'abantu baba bakuzi bakuzi neza turagira ngo tubwire Damour ni muntu ki ese Damour akunda iki yanga iki nye tubwire Damour ni muntu ki muri make bon nyine uko nakubwiye ko nitwa Damour Selemani yego byaterwa nda n'ikintu kubijyanye nka bari byo kurya bari byo ku muze musanzwe wa tibiranse jo mbajeje kuko ngo ndabyinshi cyane Damour ni muntu ki none tugiye muri sinema nyarwanda uri nkotanye nyamarere rwose aruvuza cyumwe nyakomana yanjye ariko se mwabafana mwimwe ibyo bintu mwabyumvishe cyangwa ni bimwe byanyu mwabyumvishije nene turagira Damour nk'iyo umuntu akubwiye ko nkawe nka Damour umuntu akufata nk'umu regent muri sinema nyarwanda ubyumva gute cyangwa se muri wowe ni icyo cyizere bigwa cyangwa se amarangamutima yawe nayo iyo umuntu akubwiye ati nkufata nk'umu regent kandi n'umu regent kubera ko igihe maze nkora sinema nyarwanda ni igihe kinini cyane nahereye muri 2018 gutyo nari naratangiye kwinjiramo ariko natangiye kubaka izina ryanjye muri 2012 nibwo nakoze filimi ira boosting mana trendinga muri make ubwo rero nibwo navuze ngo natangiye kwinjira muri sinema neza yego muri 2016 natwaye igikombe cy'umukinnyi wa mbere mu Rwanda bita best act 2017 natwaye igikombe bita best supporting act ubwo rero amateka nanditse muri sinema nyarwanda nubwo naje kugira inyuma nkagira ikibazo nkarwara nkasa nk'usubiye hasi kubera kumva kurwara imyaka igeze muri itatu utari gukora umwuga ariko Imana yangira icyizere ni Imana yangira icyizere yego nikongera kantiza ubuzima nongeye gusubira muri kariya yanjye ubu n'undi wo twika uri muri twikira ukimanukira twika nkamanuka rwose ariko nawe ngo usanze ni wane aha ni mu rugo se nagwe kare muri green ko nabyumvishije ariko ni umuti karatwika rwose ni umuti wow dukoreye ukanya kumera kana sha umva serive bari umuntu uri hehe ni se kije bintu kubyumva akagwa rwose mukanya Damour tugarutse ku bintu bijyanye n'uburwayi bwawe
urwaye impyiko, right? Bo ntago nkirwaye. Nyine mbere warurwaye? Impyiko ni indwara mbi abanyarwanda barabizi, n'indwara indwara ikwishyira down. Niba nibuka neza wari uri mu bantu babiri mu Rwanda barwaye cyane. Oya rwose indwara mu ndwara zikomeye mu Rwanda ndakeka ko impyiko ibamo. Yego. Ubundi nakaye kuba narapfuye ni kwa kuri Imana ikivuga ngo uracyara umwana wanjye. Ndacyakurinze. Kagutiza ubuzima. Niba Imana igutije ubuzima rero ubuharanira kandi ukayishimira ukanayikorera kubera ko niba iki gufite mu biganza byayo. That's nice. Yeah. So Damuru rero nibazaga ese ubwo burwayi wari ufite bwaje gukemuka, tubwira urugendo rw'urugendo wanyuzemo mu burwayi bwawe. Narwaye 2019 ndarwara ndaremba 2018 na 2020 abanyarwanda bankora fundraising kubera ko icyo gihe nari ntaramenya aho mpagaze, kandi abanyarwanda baganga bambwira ko kwivuza bihenze, ariko muri kwa gukoteza nyine banabonye nk'amadolari nk'ibihumbi nk'icyenda by'idolari. Ibihumbi icyenda by'idolari ni miliyoni icyenda z'amanyarwanda? Yego, kandi miliyoni icyenda. Yego. Ariko naje kugira amahirwe kuko nari umusirikare, igisirikare kimenya ko nagize ikibazo, barambwira ati ntukagire ikibazo duhari. Warwaniye igihugu, uri inkotanyi yacu, turakuvuza. Yego. Babaramvuje rero baravuga ati tugiye kwisharije uburwayi bwawe tukuvuze, na cyane cyane ko ari banangiye no hanze bafatanyije na Leta y'u Rwanda kuko n'undi isigaye ni Leta, ariko bafatanya na Minisante, Minadef na Komisiyo de Mobilisation, barangiye na baramvuza banahindura impyiko, ubu ufite impyiko nshyashya niyo ituma nyibasha kuba muzima gutyo. Bivuze muri make urashimira Abanyarwandakazi n'Abanyarwanda. Abanyarwandakazi, abanyaspora, Abanyarwanda bo mu gihugu, nkashimira Leta y'u Rwanda, nkashimira Komisiyo de Mobilisation by'umwihariko. N'abanyamakuru n'abandi bantu bose bagiye bagira uruhare mu ndwara yanjye. Mwabyumvise ko Damuru rero Selemani ari kubashimira kubona mufata nk'umu regent, icyo cyubahiro aracyakibaha kandi n'urwo rukundo aracyari bafitiye. Muri iyi minsi hari filimi uri gukina cyane? Zirahari nyinshi. Wasubiye mu kazi? Ahubwo nibwo meze nabi kuko navuye mu Buhinde namanutse indege ku kibuga cy'indege. Uhagaze nabi? Ntabwo nari mpagaze nabi, ahubwo banyakira nyumba yateye ati ngiyi kontra sinya. Ntabwo nkunyikira no mu kajagari. Yego. Mbere rero nazi twakinaga filime ukagenda akaguhamagara akagukira agafilime karangira ukicara icyumweru, nawe uhamagara ugakina icyumweru, ariko ubu ngubu ndi muri kampani bita Fine Media TV. Fine Media TV ni kampani ikomeye. Niwe wakinnye Rusaro? Harimo Rusaro, harimo Urusundi. Taza kubyitaranya ariko ngo nabyumvise ubwo Urusundi. Sorry, Urusundi n'Uruse undi cyangwa Urutundi. Ni Urutundi ariko yivuze mu Kinyarwanda cyihuse nyine. Guys, abantu mukira muri Rusaro turi kuba twikira, muri abantu twumva neza, muduhereze izo sub turazikeneye. Naribonye nge ndayikurikirana nyine. Nitwa Marewa. Ndabizi umukongomani. None Damuru, tukiri kuvuga mu bintu bijyanye no kuba waragiye hanze kwivuza ukagaruka mu Rwanda bakakwakiriza yombi, ese hari ibintu nigeze kumva, ese waba warigeze kunyura mu muriro biri live kubera icyo wabikoze? Umuntu uri inyuma ya kamera aza kutwerekana ziriya nkovu, azerekane neza inkovu. Wanyuze mu muriro live? Nakunda ntabwo ari live, ni nka live. Nagomba gukina sene ni kwa niza nkuvu z'abahanzi kandi sinenge njyenyine, usibye na hano mu Rwanda no muri za Amerika, mu Buyapani no mu Bushinwa, kuri sinema, kuri tele habaye impanuka z'akazi. Donc nagomba gukina ndi umuzimu uteye umuntu uri gusenga, nari narapfuye ari umugaruka ndi umuzimu nje gutera imiryango yari yarangambaniye, cyane cyane n'umuryango wanjye wari urimo. Noneho haza umuntu w'umunyamasengesho w'umupasiteri akajya ababwira ko njye ndi umuzimu napfuye, ari njye ndi kubatera. Noneho nk'umuntu w'igini uri hanze hasi uri kumva ibiri kumwererwa ku isi, nza nje gutera umunyamasengesho. Noneho iyo filime yitwaga Ndi Umukristo, bashaka kugaragaza imbaraga z'Imana n'iz'amajini ko bitandukanye. Nubankoreye make up rero nagomba gutora umunyamasengesho, no yambona muteye agahita avuga ngo umuriro w'Iteka ugutwike mu izina rya Yesu. Birangiye gutwitse biri live. Ahubwo Imana irakomeye. Ni nziza cyane, irakomeye. Nubonye gukinisha Imana mu bintu nk'ibyo ngibyo. Burya Damuru nabona nzi ko azi kuganira bigeze ahangaha. Ni ukuvuga ngo bankoreye make up, nabo bari bashinzwe gukora make up baravuze ngo banyambitse igikanzu cy'umutuku, bafata igisentire bashyiraho peteroli, bagiteraho do peteroli, bavuga ati navuga ngo muri Leta yo gutwike turacana ikibi dushyire kuri cya gisentire bise nk'ifayiringa gutya tujye tukuzimya. Noneho kwa kundi ateyeho peteroli uteyeho peteroli gutya bwa bushashi n'ikintu cyo bikajya kuri wa mwenda. Noneho bavuze akisheni, kwa kundi nyine bagiye gukora akisheni bahita bacana ikibi tujugunya kuri cya gisentire baragutwika birarangira. Barahiye, abantu bose bariruka, kameramani ariruka, urumva? Ndabona afite inkovu nyinshi cyane,
shako arebese oya nacha kudamu wagira wajumba nago nahe nago nahe rero biranjya mu bitaro kibagabaga mara ugiye cyukweza ariko naravuye nyine ndakira so abakunzi badamuri niba hari ikintu mushaka kumubwira cyangwa mushaka kwandika muri comment mu kimubaze cyangwa mu kimubwire niba mwumva mumwishimiye mu bitubwire n'ubutaha tuzamugarira mu kiganiro murabona umuhungu wanyu nako se umugabo wanyu yaragarutse mvuge intwari yanyu the legend is back please guys mujye muri comment mutubwire uko mubyumva nuko mwamubonye ni mushaje ubu ngubu noneho nta kibazo ubana kugura n'icupa nta kibazo wari nkwasi buragemerewe gake cyane ni kane kwa kundi nyine yandi barakunaniye akabwo gutereka nkubitoka mwe indara niyenguna aroka manuka nago najya mu karingo sinde nkonwe nkonwe ngo manure ngatata ngayo ya harije nkubita nk'ikiro cha primus nka kigotomera mwumva mwumva kakano umeze neza gusanya mu karingo sinde nyine oya ariko inshuti zanjye sinzi nibyo bintu mwabibonye umva igena herende badamu none yarahinduze urumva ahagaze ikintu kitwa ibirombe cameraman aturuke yasageze hejuru ibirombe ngiye ndi kureba hano byandenze ariko se ndimo ndibaza nti ibi birombe bimeze bite ndibaza nti ibi birombe damu ariko nagugurira mu Rwanda ugurira handi hano uwe nyine umva nyine nk'umuntu waravuye hanze watwitse namanukanye twenda do imbere cyane navuye mu bindi afite amavarisi abiri ako nanjye bazanjye ni mu bihe ndakatara uburwayi gutembera yahendutse boda muje ikibazo ngiye kukubaza ni kimwe ndakwaza nako ni byinshi ndakwaza iki kibazo ariko nicyo ngira ngo tubaze twibandeho aka kanya damuru Seleman wararwaye kugera kuri point handi umuntu avuga ati reka tumukorere contribution ese damu uramutse umenye ko ejo cyangwa uyu munsi ariwo munsi wawe wa nyuma wo kuba uri ku isi niki kintu wakora kwanza mu izina rya Yesu ibyo bintu ntibizaba oya ntago mbikwifurije ni kuri abafana mutwumve neza ntago mbyifuje ariko ni ikibazo ndagomba kukubaza ikintu nakora ngiye kubera ukuntu mpagaze ubu ngubu yego nabanza ngashima Imana nashimira iminsi mbashejeho yego because kuko nundi nakore ko narapfuye ngewe akaba yarapfuye ndabizi neza mu ngewe ndi mu isi nyongezo tugiye kujya kwirarira ngo ngewe ngo ndakomeye wapi kuko hari abandi dutaga ubusore bandushaga n'ubushongore twari turwaye indwara imwe bacishe bapfuye sibyo bon rero ubwo kuko ni mundi mana ari iminsi yantije menye ko nzafisha cyangwa ejo bundi nakwicara nkapfuka amavuga mana warakoze iminsi mbayeho ubu ndabura imyaka ine ngo noze imyaka 50 numva kandi ndakeka ko iyo myaka nzayigeza imana ari bimfasha bwo urakuze ndakuze ndabura imyaka ine gusa ubwo iyo myaka rero nindamuka ngize amahirwe ndamutse ngize amahirwe imana ikambwira ngo mu minsi urabunyitabye nayishimira nkavuga iminsi mbayeho warakoze wandinze ibintu byinshi cyane wandinze urupfu mu gihe byari ngombwa ariko ubu igihe kirageze nyine ngo umpamagare nkasaba imbabazi ibyaha byose naba narakoze nkayisaba nyine no kuza ntuzaheza kuza gushyira heza ese mbo damuru umuntu ashobora kwibaza ngo ese damuru mu buzima busanzwe damuru ni umuntu ugira amahane ese damuru agira umuryango ese damuru bashaka kumenya wenda se ndabyita nka vie privé yawe bamenya se damuru ameze muri make mu bintu bijyanye n'imiryango mu muryango ndamara ameze gute ego nje mfite umuryango ndi mu divorce ndi mu divorce ego nakoze divorce muri 2010 nani umugore twakoze mariage muri 1998 ni ukuvuga mufite twabyaranye abana babiri Shanice na Manzi ni abana bakuru Shanice ashobora kuba afite imyaka 23 Manzi afite imyaka 20 noneho abana banjye bisezerana ariko noneho kwa kwiyaranja kwa kigiye kwa urabyumva nyine kwa gisore hari abandi bana nagiye mbyara hanze nawe arahari kandi n'abandi bemera wagiye ubyara abantu hanze ndamubona ukorera imbere none se siraho wagiye ku bintu bijyanye n'iki n'iki rompe rompe ukorera imbere ariko ndagira nyine umusore nyifite imbaraga nkiyaranja nyine bakunzi badamubona nk'uko mubona amva noneho afite amaraso mashya ntani umva ndababwiza ukuri mumubonye mwavuga ati ariko se uyu musore bimeze bite mbo damuru umwana wawe ese mu gitondo abyutse akakubwira ati se papa njye nshaka gutera ikirenge mu cyawe ni iki kintu wamubwiye se umwana wagiye gukina filime wamwangira ese agiye kuba umuhanzi wamwangira tushaka kumenya umwana wawe aramutse ahisemo zimwe muri kariya zigize ino industry ni iki kintu wamubwiye cyangwa se wamwangira byo ngenda gushyigikira nta kindi nakora waba umupapa mwiza wamushyigikira kuko umwana afite impano cyangwa uyimubonamo ni ukumushyigikira nta bindi kugira ngo iyo mpano izamuteze imbere na cyane cyane ko icyo umuntu yumvamo ni kiba kizamukiza ntabwo umeze nk'aba babyeyi baba barakarira abana bati we
amushoze ibi nibi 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 kare rwose azari umwakteri mwiza ubwo namufasha ngana mujyana mu mafilime nkamwubakira impano danje ari umuhanzi azikurima kugera muri studio akagira ibintu byose eh nkamufasha kazamuka nyina akagera hejuru embo damu rero nshaka kugira ugire icyo ubwira abana cyangwa se urubyiruko dushaka kujya mu ruhando yego ugire icyo babwira Rwanda inshuti z'u Rwanda n'ababyeyi n'amapapa mwese sinema n'umwuga mwiza gusa ngira ngo murabizi yaba muri Amerika yaba muri India Nigeria Tanzania industry ya sinema nicyo kintu biri no mu bintu bizamura budget ya government yeah hano mu Rwanda rero ni ibintu bitangiye vuba ariko ndakeka ko bimaje gufata indi ntera ubwo twakoraga filime mu mwaka washize cyangwa se imyaka yatambutse muri za 2010 ntabwo rero tugezeho mbere twacururizaga kuri CD kumaona ni kuma CD tuyabunza ariko ubu turi gucuruza online yamushye turi no gucuruza live birashoboka bishoboka yego rero uruganda rugenda rutera imbere ndakeka ko abana bakiri kuzamuka abana batoya bafite impano ya sinema batangira kuyinjira mu ngo bagatangira kwiyumvamo iyo mpano bakayizamura kandi nkasaba abantu ko bagomba kwigana cyane cyane ko ibintu bya sinema nkanjye urabizi sibye impano nifitemo singiye kwisebya ariko hari ibintu bisaba amashuri arenze no muri sinema buriya none ebisa kwiga nkubu ni refona ningezo mu Rwanda hashobora kuza nk'umuntu uvuye muri Amerika ndashaka gukastinga abanyarwanda akata aguha zero yama zero nyine subwo najya kuvuga icyongereza muri Amerika ntakizi kitse bakinisha mu kinyarwanda ubwo birasaba ngo urubyiruko ruri hano hanze rwige indimi zose yego bajye muri sinema bazi indimi bamukinisha mu gifaransa bari tayari bamukinisha mu giswahili bari tayari bamukinisha mu cyongereza bari tayari cyane cyane n'impamvu filime zacu ubona wenda zitari no gutera imbere cyane byihuse nuko ari filime ziri around hano mu gihugu zumvwa n'abanyarwanda mu Rwanda ngo bavuga ko abanyarwanda ari miliyoni 40 abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda bashobora kumva ibyo dukina ariko ntabwo zihagije ariko uvuze ukeneye nka filime mu cyongereza par example tujye ko ndi kukiga maje no kukimenya ubu ngubu ngeze kuri revo nziza kuri revo ko rero twavuga icyongereza ndamuntu how are you yeah ndakubwiza ko rero bacuti zanjye ndababwiye ngo hano hantu harashya kuba nagiye mu Buhinde hari umusemuzi najyanye nivugiranaga n'abaganga abanasi tukavugana niyo umaje kubaga bagushyira muri shambure private ukavugana n'abaganga gusa n'umuntu ukwirwaza urwazwa n'abazungu gusa bakakubaza urashaka iki nimba uri kubara umwita mu pen I want pedikina ni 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 kwa baranyina naba kuba tamupena ya peni eh naize ko pena ari karama ariko nari kumenya karo kuba bana yego ari karama tumutumutu enyi nda nibyo uvuze nibyo uvuze oya isho kuna ni peni ni uburibwe ni pain no no ikaramu ni peni no no nje numuje kuvuga ubwo nyine birinda gusa nyine ibintu abito wiyumva icyo nk'umuganga nkava nka mupeni ntabwo mvuze ahita byumva ati kigabo kiri kubabara ati wata hano hantu hapfuye umuntu adaro na hayo reka muvure urumva nuko nyine ariko nari ranje mbasha kuvuga nabo burya iyo uzi icyongereza gikeya ushobora kuvuga akantu niba ushaka food ukamenya ngo I want food mushaka I want to drink nyine I want water nyine ibyo ngibyo I want milk bingora ngo rwa ntabwo ambwira ngo I want bije reka reka bizi bini bia kwa muganga sibyo bavuga ngo se mota ni miliki ni fundu ibintu nk'ibyo ngibyo so ariko se ajudi hakunzi ba ntumwe twamba ntuzi hakunzi ba damuru nuko rero hakunzi ba damuru nuko uri kuri inshuro ndababwiye muzaze mu musore ariko kuri inshuro umva harimo agashya yaje ari umuntu mushya wajyana umusore w'imyaka 18 yego ubundi uzari n'imodoka yego iyo yari yarapfuye nko muri moteri ikajya mu igaraje ikajya mu igaraje bakubita mu piyesi nshaje uvuye nka Dubai cyangwa uvuye muri Japan igaruka ivuga neza koko ihinde gurukira hejuru kuko nyine ibonge kugira ubuzima ayiwe ndapfuye noneho zari zarashaje zarapfuye zaranarwaye abaganga bankubita mu impyiko ariko ikindi masabye mwaza mbabare nkaza n'abantu hamaye impyiko
naye mugakorana ikiganiro kwa binsabye yo mana yange subwo umuntu nta nukuno mpamagara none nanga nukuri abakunzi badamuru wo muntu amahaye impyiko nubwo bwambera azabagiye kuri nubwo bwambera azabagiye imbere y'abanyamakuru ubere yarabyanze yego ndaramamagara ati ndashaka nanjye kubwira abanyarwanda ko bagomba kugira umutima wo kugira imuho n'ikindi ati bazamuze n'ikinyamakuru naka nabwo nzagishaka none nkuhamagaruze ngenda bararetse mwebwe nayo ndi na iyo gahunda na bagti umunsi ni kwa kangahe turi kwa kane yari amagonda yejo yibagirwa naho arabyibagirwa yo ariko ndakeka ko none icyo kirego nkimukuyeho nyimashyizeho na kibazo ahubwo umubwire ejo zazo dukorana ikiganiro abakunzi badamuru niwo nguwo supporter badamuru wamuhaye impyiko nukwita gushimiye wenda ejo nibikunda tuzaza tukurebe dukorana ikiganiro munari kumwe exactly muri kumwe mwese mugomba kumukora ikiganiro yego yewe reka nkumubwire gutanga impyiko ni ibintu sinzi uburyo nabivuga babyita guhara ubuzima no guhara ubuzima yarajya nkumva ngo Yesu yitangiye abantu yego mwajya ngo barabeshya atanazi ni ukuri nanjye wampaye impyiko se twari tuzinanye nta namwe nari muzi namumenye agiye kumpa impyiko nifuza ko abanyarwanda bose bazamfasha gushimira umuvandimwe mu gihe bazamenye kuri kamera za sinema inyarwanda sinema yego bakamfasha kumushimira kuko ngiyewe ntababeshye nta bushobozi nabonye bwo kumuhemba rwose sibyo kuba namurageje imana n'abanyarwanda kuko yange ari abantu bampaye amafaranga ndwaye barambwira ati bajye kukuvuza nabo babizanamo amatiku ngo narayariye sibyo kuba namfashije amafaranga kuko niyo naza kuyaryana ni no gupfa wari gupfa abantu bamwe amafaranga mwe mujajinga ko yayariye ubyishimiye ko mwaramufashije n'ubundi cyangwa cyo narindwa narwaye igihe kinini yego kandi nari umukene yo urumva amafaranga wamenye yaramfashe mu burwayi mu matike mu kurya kwishyura inzu utungutungutu ahubwo abantu bagenye amagambo niba abandi bafite ifiti na badashaka umuntu abaho neza ariko sinapfa bajya gutanga amagambo atari yo bavuga ko nta narwaye ndi kubeshya abanyarwanda ko nashatse kubarya ariko inyira kuri kwamaje kugaragara kuko ntabwo nari kuri indege ngiye guteka imitwe ntabwo nari ku leta y'u Rwanda ariko sinye kujya guhabwa impyiko barabizi ko nawe ni impyiko abampaye amafaranga yose n'abantu bambreminze bose ndabasaba imbabazi kuko nabo babeshywa amakuru atari yo yego ariko barabakumva burya abanyarwanda tuzi ko bari bakoze byose n'uwamaye n'igiceri cy'ijana Imana imuhe umugisha amen rero murabyumva ubwo kandi ari umuntu bita Decate reka nongere mushimire imbere kuri kamera Decate nawe ndamushimira kubera ko byankora ibintu bikomeye nyuma tuza kugirana akabazo kubera amagambo yarumvisha atari yo ariko nawe ahanari yamaje kumenya ukuri ndamushimira cyane kuko yamfashe mu bigena rimerewe nawe na Shadibu yagufashije Shadibu birarenze ubwo ushingiye ngo naramurongoye nta kibazo se rwose ibiryo byiza burya nta muntu ubyanga Imana kananyihera Damuru aragira ati iyo ngira Imana Shadibu akanyihera byari kuba ari iby'agaciro ariko inshuti zanjye ndabinginze abantu mwamuzi ko mwasapotinze uyu muvandimwe Damuru Seleman ni ukuri mwarakoze cyane kandi namwe mwabyumvise muri speech yakoze ko yabashimiye mbo n'abandi mwakoze ibintu by'ubufasha bavuga ibivugizi ubuvugizi abantu mwakoze ubuvugizi urakoze kumusora abantu mwakoze ubuvugizi ni ukuri mwagize neza Imana ijye ibasubiza mwakuye ndamurutse nibaza ko hari icyo wabwira ikindi nabwira abanyarwanda nuko baza muri green corner hejuru muri etage nshyashya dufite akabari keza harimo inkoko nziza brushete dufite inkera nyarwanda buri wa gatanu ngewe ubwo manager aza ko inkoko yaye ngenye ndababwira ko bimeze turabyina bugacya dufite night club nshyashya n'ahantu heza cyane ureba amahumbezi ureba kwirebero ureba mu Kigali Nyamirambo yose ureba ku kibuga cy'indege hari umuyaga mwiza cyane umuntu utuye muri Nyamirambo Gikondo Rebero na yose n'ahantu heza ho gusohokera ni muri green corner hejuru kuri etage nshyashya ndashimira abanyarwanda rero kandi ndavuga ngo abantu bose bari no channel sinema inyarwanda sinema bakore subscribe bakore share na comment batere inkunga kino kiganiro kandi bajye no kuri channel zacu zindi dukoreho filime barebe filime Rusaro barebe ne filime Urusobe n'Urusundi byose ngo kuri channel ni Fine Media TV murakoze nawe uri kubivuga nawe ntabwo ari amakosa amakosa nagaragaye undi ntacyo wifatanye n'Urusundi nyine muramwumva uwo ni Damuru Seleman barayizi ni filime wandike kuri YouTube wandika Urusundi uwo ni Damuru Seleman tukaba twamuhuze mu kiganiro cy'uyu munsi cyitwa Girls Talk then guys niba ari ubwa mbere ugeze ku Nyarwanda kora subscribe like share and comment
unatubwire icyo wakunze cyangwa nifite na commentaire atirira kuri Damu Seleman nta kibazo rwose we are ready turabimugezaho ubundi ibigano byacu bijye bikugeraho uko tubya prodinze icyari kiganiriro gas talk nakagaruka ciao ciao turabakunda cyane bye.